baterwa utere tutere itiku tutoga titiba natarazi bagutereka mu gatebo tembaga rututu bikano twuya mu matwi wa mbwa kabwagurubwe isugi sayi wacu bararoga ubwo nyina niye musikwandi isugi uguru umurozi none se bararompa ibyo ngunza nawo ngo banyice imari nyiretse ko ururusa tsirguye umwana w'umusore ruri mama daimoni irambwira ngo ukure mama daimoni aho baramase baramujaje ubwo sura kiri guhirahira utumwanya wajya gushaka filme kuba DJ koko nase nene nakuraga sobanuye kameze neza ibyo byaroroshye fata telefone yawe uje kuri Google wandike mu watch akadomo agasobanuye xyz singizi filme nziza agasobanuye kameze neza koko ngije ukuri bakudi kidoromo singizi filme nziza tugenda wumva byakemutse Mama tiku niki niki nimamubyura cyangwa je kubirimbira kwanyu uziko nabaye ntabwenge wagiye ntarwandika gira ubundi se wumvaga hari ugugira kumvirije rijira jiraje najize nabajije ashumbusho washoye shashye mu bushenye nyacyo tuyusumba kwasa n'igitera gaterwa utere tutere itiku tutoga titiba natarazi bagutereka mu gatebo tembaga rututu bikano twuya mu matwi wa mbwa kabwagura ubwejuru bwerabwira ubwinyo bwa yabwererana ahubwo yabwihene wahenewe Nasubona natekereza. Niba natekereza ntibarenza metero 3 gatabita witukuzi. Yato cyangwa gutereta Thomas. Waba uri muzima ugatuka umukwe. Umukwe wese ubwo ngubwo uri kuvuga. Uyu nguyu nanasura ko nari imbwa musenga gasebeka. Nkunze kubyivugira rwose nimbwa gasebeka gasebeka yirwe ishirita kabona kuburira. Ubaza kumwisa imbwa nyina namubyaye niki? Ubwo nyine nimbwa nako ni nyina w'imbwa. Aho tambuka mukundwa. Uraberewe wowe ni shuti zawe ziguherekeje bayikaze abateji nabo ni bafusi bubu nabo dawe rade ako se nk'iki ngiki kinywere tabi none kanwa dundu bwanku ubushara n'ikigaje niba umuntu abayishimye ajya bura kuririmba data baby zona zo nyongera kandi karirimba sha ejo numpa onda kurya kinyuma ha ubundana niwe have winyegereza isono kizawe kuko nizo zinshyira muri danje nizera kutameze nk'inshuti zawe dore none waragonye karaba ntuzamurya k'inyuma cyangwa ntuzagakuri ase umuntu azajya kukakurya ajya gukwezinga ubusingu wa mukwazinga njyane na mukwa nagenda nkagura amaradio nkajya nyumva mu museke weya cyangwa se umubyeyi cyangwa agenda nkagura amasupa dp
urumva ibyo byo gukwa niki niki tubyihorere ariko ubundi ndakubaza ubundi mama wa mukwezi gahera atatwigendesha nyine nyoko nazo namukwenda byumva ariko nari mfite impamvu zirenga ibihumbi nyoko ni yari isugi kandi hari nacyo none ndavuta umukobwa mwiza nkawe w'isugi mutangira ubundi isugi se iwacu bararoga ubwo nyine niba usi kwandi isugi ubwo uri umurozi none se bararompite cyane rwose kisi yabikoze kera niyo mpamvu nzakubita kubwe nkamirika sasukubye yego ratashiri niyo mpamvu nanye nzagusasira ibituza byanyu gatuza ukasinzira ukamera nk'uwapfuye bikarangira nkwijyaniye mu ijuru niyo mpamvu nzakugurira fanta tugafatanya urukundo naguhama insingi tugatsindagira urukundo ibyo niyo ukanyagura urukundo no kurutsinagira mu bireke iyo tugenda amasaha yagiye cyane rwose ndumva ngiye narambye cyane rwose reka tugende ariko hari ikintu kimwe ndikwibaza hari abantu nabuze twizimbye mu magambo ndababura so mukobwa wanyu na karungu karekare bagiye reka nabonye bamanuka hano hirya mu gashyamba ye baba we uyu nawe baramusugiye birarangira abahungu b'ikigali ntibakiri mbese uri kumpa amagambo abantu ntibayoberwa ko nakoresheje ubu ndakumva cyane hoya nagutegereje twakubise ibirenge bya byimbye twabihambire y'ingata ibintu byakomeye ugeze se ahubwo ese papa wa mubwiye ko n'umugeni vumbi ryageze ku kabuno ubundi si ku kabuno gusa ahubwo ryageze no kwikarita oh my god nako ni kanzuye ngo yanduye da ahubwo wowe banguka reka twicume gato tugusange hepfo oya banguka we turahura ntari bizamuka gato ye naho ngaho sawa tugiye kugera namurare nyinshi cyane satana nari shoti ry'umuzinga aiwe kugira ngo ndatsindwa manurarisa oh wandikiza mu wamana we wandikiza mu wamana we kagandarisha kirumusinga kugira ngo ndatsindwa aiwe kugira ngo ndatsindwa manurarisa Go in modoka ngiya. Aka vyogache na fire, sibyo? Kwinjira mu modoka amabwiriza rusa abigenda. Ayahe? Ayahe se ngiye yas. None we ni yawe. None se we ni yaso anje. Ubatari ya data ramuze kutugabije. Vuga bajya mu modoka twinjiye tujye. Ari wowe nanjye ninde wayikoje. Kodeshe se vuze iki sina yagusubiza ukasubira iwanyu kwagiye. Wese ayi wanyu aho uvuka kukusuko ngo. Hari hantu wabona imodoka nk'iyi. Vewe witi international wa mukinga. Iyo twagenda muri rifani twebwe twazamuka tukagira. Itonde ibyo ngibyo tubyoreba tubanze tubaze n'umuntu ahubwo. Uyu ni mushiti wanjye ngiye turaza. Hari tumubaze. Kunagiye kudukora. Tuzowe tubanze tuvugane n'umukire. Ah chef international commercial kugasuti kawe ku corvette yawe ku gakoti kawe urasa nabiki yego yego urakoze naho busenge umukobwa wowe nyine se nge ntago tugete uwijyana amazi ko wayiguze ureka nkubwire ibyo bintu byo utanye kubizaramo inkokora twabiterka hasi tukana baduhere ndi hangana nkagusumira nkagususumira nkagukuramo amazi yasongoye busumare nubwo mbona cyaje gucya nagukata njyewe gakatwa maraka ahubwo abantu bamfate nge ntica umuntu uramwica ryarisi kandi wembo nageze urusororoka imva yawe umusaraba nditso kanji kirisi nibyatsi twateye abaturage batangiye kubyanya rato chef twivugane komana ari benshi bose barajya mu modoka cyangwa uri umusore afite imodoka ye yagomba kuzana umuntu uza kuri aha naho bwakera se urabona yabo ni imodoka none se kwambwiye ko nza gutwara umukobwa wawe nkaba mbona abantu bose isoko abantu bangana kuriya umukwe wawe nta modoka yashaka oya wivunika abo twavuze nibo bari buyigema iki gisoro cy'amahanwa mabi nka isekuru menya buma ntago cyo kwikana rya muri umukobwa nazaje mu modoka nabandi bamuherekeje ubundi wowe dusigare twisirita nano sha ko turi buzamukanira nureba nawe ko ndi bugusige muri izi rigori zanga ibyo ngibyo byo gusiritana no gusigarana muri rigore tubyihorere vava mu modoka abaguherekeje mu modoka ubundi ngiye nsigaye mpanganye n'iyi nyaruka ko se ngiye hari ikintu nibaza ababyeyi mwararushye uratanga umukobwa uje no gushakira umusore imodoka agendamo ibyo bindi byihorera ahubwo abageni vava mu modoka abaguherekeje mu modoka ubundi nsigaye mpanganye n'iyi nyaruka I'm going to go to the house.
vuba mu modoka fast amasa ya duciye ngende wewe ngwe frumbi uwa wafungwa ngo banja na waruguru ku rusengero ngendraje nakuno wamubarira ko nundi turababyene nakuri kuno cyane oya ntwari wa ntwari yabanje gereka mu mazi ubundi urajyana abanga barasezerana na Usuka burya ne washi usuka kantu nkibwo kugara mutasiganga byakumvikana neza ko umukobwa wange namwirongura ahubwo sha kantu mukengeka nusha kumutwara ariko si wa musore nta nubwo uzino gusaba imbabazi so bukwe ngo aguhere ifuti agutware mu modoka dore ko wowe ntaniye wazanye kandi uje gufata umugeni gusa ruzi kumutwara ku mugongo waruzi kumutwara gute ariko si yunda musaba ifuti gute we hari modoka agira none yingi ni yaso ni yawe ahubwo harakantu nibaje usozi twamubuze wari cyumunaka kubera pari wawe ahubwo ndabona byanavamo nashyiremo tugende modoka se ko yuzura agenda he reba harimo mugeni harimo marene reba ngwino nawe reba modoka yuzuye oya we wihangayika agenda kwebwe turayiza inyuma okay nacyo kabanguko bwo kubitwa se ubukwe bwo mudukurikire maze nawe waruguru kuri rwanda ara kwa pasi eh mba mubanguke twaje tuyisunike voyage huko nabashibe ko afatanyije na so bukwe gacha bugufi cyane uyu mukobwa ni mwiza rwose agwa mugore mwiza namureze neza kapfunguru ruki wirebe ni murindwa amazi yoga icyoyo cyane yo simoni nawe simoni inkoni ni kure cyane eh murinda rwose sawa sawa nasene namveyo irindi se kutari mubwe rya murekate murekate atete matekane nange ni ukumuta dore tumugwa atetema wamubonye aratetema hano wose kuremo neza mukuremo neza muzane neza yito neza fata ikoga tumukoza hano ni kwa pastor ufite amavuta were kwa nibiri munsi ubuta akabibona avuga na hanura aranahanura aranahanura ubukwe ne wabivuze Amen. Huko muri birahanitse ngo nakara ko mu mara yawe ndetse ndakabavu ko muba mukabavu kawe amen ndagira ngo rero murakanya turirimba karirimbo ko mu byakubiswe n'inkuba karirimba ngo mwijuri imbere y'Imana amen ndagira ngo rero muhaguruke tugatere ngo kubw'Imana indirimbo byakubiswe n'inkuba iyo ndirimbo pastor atubwiye ngo turirimba ibaho mwebwe ni mukigoreshe ni mukigore ka turirimbe pe kuririmba si byakubiswe n'inkuba oya mwishuri imbere uhagaze no mbona ni ya tu ba
Uzakunde umugore wawe nkuko ugira ute wikunda bavuge mu mazina yabo byose mugore nawe uzakunde umugabo wawe nkuko ugira ute nikunda pasiteri ugira ute nuko nikunda mukwe nawe mugeni ariko arikintu nakomeje kubona mbona ntago kiri gisawa Negutu mkwe ajiribi sati ngebi ngebi eh? Uza kuse njirugu imana fituru sati Mwazegu choka pawe Akose akose lika hongi Yunga ngisi gara muruga wakuja ngunzana wango banyi Imari njire seko Uru sati ngoyu mngana umusuri Uri mama daimoni Ina hongi yango Kure mama daimoni Tamichu Pase, uramenye, aramutse acomotse umukobwa atamurungwe, wa murungura n'izina ry'Imana. Oya, oya nange ubwo nabiza nami mvuru nkazana n'amabwe, ya mundongora nase. Omba rero. Uyu musatsi manago ya ukunze. Omba kuza wiye gushesha. Vitamine pase. Tamwe. Oya muturitse, kwitahira gira vuba muturitse. Ndasezeranye ibyo usezeranye ukakomeza muri amatiko yawe baraguzwe. Ndakumena urwo rutwe. Sezera. Oya mana y'Imana. Urabona urakana k'Imana ibyo wirikire hasi cyangwa se bihundire umugati. Umura. Gaho rero umukwe n'umugeni mahaguruke mu byubahiro byanyu hanyuma mba sezeranye mu izina rya Yesu. Amen. Yego rero tugere mu mwanya wo kusezeranya. Mwenyere imbere tubasezeranye imbere y'Imana ndetse n'umuryango amashyi menshi ariko bavanda amashyi menshi umukuremo agatimba hanyuma kwihutisha umuhango ukura umugeni wawe umwereke ishuti n'abavandimwe arapfukuye amashyi menshi we namwiyegereze yarasaje iwanjye nk'isuka namwiyegereze ndanyirango muharira kabizu Akabizu kuba ku muryango Yewe
twiyemeje kubana na Kanje Krisi dukize cyangwa dukenye dutunze cyangwa tudatunze tubyeye cyangwa tutabyaye nzamukunda nzamukundwa kaza kandi nzabana nawe iteka ryose amen hallelujah amen hallelujah gamusore nawe subiramo ibyo bintu umunye navuze njewe Kanje Krisi nemeye kubana na Abijuru Valentina dukize cyangwa dukenye tubyaye cyangwa tutabyaye bamurongore rwose ngo ari muzima uzuba mu mvura kandi nkamukunda nkamukunda amo kugira icyo yo nako birimo uretse ariko manza ku bwe ryanje barishize buye ryanje barishize kandi yabivuze asoni njijwa nk'icare sawa reka nsoze kandi nzamukunda mu bihe byose nzamukunda mukundwa kaze paste nazacinyuma mumbwire nazacinyuma nago cinyuma nzamucimbere izina rya Yesu hallelujah amen n'icare rero tutamba karasisi turimbe tunatamba ibintu bibe ubunyenyosi amen amen akandikisha amen uyu munsi rero harageze kwa tuva muri soko y'niruze tukagaragaza urukundo rwacu bene umurangwe babona iye wenda kwakiriye ngo ubumugwana wanjye Mukeni wawe wamutsinde ugomba kumurongora neza ukamunyinyira ukamufumbata fresh. Sibyo? Ahubwo tugende tuye kujya siramo. Dusanga umukiri wangende. Abaje mu modoka. Abandi bafite rifu. Pase nawe tujyane. Gira ngo urase. Eh cyane abandi bafite rifu. Gira vuba shofe. Eh gira vuba cyane. Kwaje. Mucanga. Mukeni wawe mureke. Yabari wawe. Mujye mu hanga vuba. Abaje mu modoka mujye mu mujye mujye mu mujye mu fast fast kwagiye gukira uyu munsi nakanyunyusi kabisa eh cyana kanyu mujye ne mujye no mujye ibyo mujye nibye gushishikaza uramari igikweto cyabonye cyacyo nacyo bitwaye no kwagiye abasigaye twese tujye mwiri kwa mu munsi Oh, my God.
mukubitira hasi mwese mugoma mwese mugoma wa mujeni mumusa wa mujeni mumusa wa mujeni mumusa wa mujeni mumusa ne namushobora ndeme kuramye mumusa wa mujeni mumusa ne wa mujeni mumusa ne mwese hasi mwese hasi sawa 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 Ni imbwa y'umupasteur giya here ibyinisha umugore wanjye.